Nyamaraso Imana yaranze ngo sinivanga nje wavuze ko gacaca izaza muri 1996 mu 2013 iraza deperi yaje kunshaka hano ati gacaca yaje garuka ntoya izamara umwaka tuzageza mu mwaka 10 ihari leta y'u Rwanda nizaza kumbwira ko gacaca yarangiye mbone gusohoka ninjire mu nsengero mvuga ubutumwa koni Lagu haruzi gusosoma ndashaka ko mu ya ndege iwacu Kiziba kukiziba hari iwacu muri ya ndege Kiziba burya imara abantu nibyo mbabwiye none ngewe nari nicare ara haruguru ku gicana mwana giratya mbona Sibomana araje Sibomana uwe Sibomana wa Mihanda murabo babonaniye na Gatako hariya muri Kivu Ibuvire Gatako Sibomana aramo badatate Gatako iki giterane mwaye mukorangiza cyo kugenda hariya kuzagira igikotano Minembwe mu kwezi kw'icenda nyiri ngoma arabizi bicinone nkunda toya atahore ati simbizi niba atabizi ni kukiwe gituma atavuga atahumeka nkunda ati ngo nyiri ngoma yarahumye yaricaraho mu nzu ni twebwe tuwaye tuza kugikora n'abakadezi nkunda ati yewe ati kiriya gihugu nubwo Gatako Mutsenga twese turabizi abaturage b'Imurenge kiriya gihugu ni nyiri ngoma wagihawe nubwo abandi bariho ariko niwe mutwe wacu none we gituma atavuga ngo we mwumve ko avugana ati nanje nzaza kugitera Gatako aramwihore ati yarahumye nta kivugara aho ngaho mu nzu Sibomana ati njewe kiriya giterane kizaza kuba ndageze mu Rwanda araza nsanga hari hasitse garabimbajije Gatako naranzwe muhamagara nta kintu nsacyo ariko numvise abantu baye bakivuga ariko ntacyo bamenyeshije kandi ntacyo bimbwiye atoya atugende usenge ngiye kuko imirongo uko Imana igusubiza uzambwira Sibomana aragenda nanje mu gicana hariya cyari gihari gicana ndacamana none se Imana ati cyageze naguye ngo hamagare Gatako none bamuhamagaye yaranga ntibakinumva ntaha nicarira ati kiriya giterane ati ni cya Kadezi ati kandi Kadezi yamaze guta kure n'umupango w'ikanisa kandi Kadezi niyo yinjije intambara mu matorero mazima atuzabambarize ngo se wazana inka irwaye uburenge ukayiteranya n'itarwaye uburenge niko Imana yavuze ati none barana ati kiriya giterane uzababwire ngo sinkirimo n'abazagenda sinzajyana nabo nahakanye nd'Imana ati sinishaka ati nuriya mupango bapanze ngo kiriya giterane kizaguma ati nkekari icyabo ati sinzabamo ati nakuriya kwezi kuzari gitani bazamenya ko kwigeze kubaho atubabwire bareke bicare Gatako bicare gatere ati giterane igihe kizaba mu Minembwe ati icyo gihe uzabanza kigeremo n'indege usubire ugaruka ubwa kabiri giterane kibone ko icyo gihe Kivu nzaba nayibahaye kandi icyo gihe uzasengera abayobozi bazahagararira Kivu yayo Kivu zigenga urumva da abariko imbarira atugende ubuze Gatako bareke bose bicare baceceke atese baraza gushima mu Minembwe ati Kadezi hayishaka atwazana umuntu wamaze gukaraba ngo naramukanye n'ufite ibitsira ati ndanze nd'Imana ati bareke ati intambara yari y'Abakongo ati Kongo sinakubwiye ngo mu buto nava cyakuye guhamagara abana Kongo izagira intambara ruguma rw'imyaka 19 itaraterana kugeza igihe bazayigabura intambara ikabona kurangira tino niko baraza gushimare barashimira atubabwire CPS gumi wabo abwire Mitondo gumi wabo abwire Kadezi gumi wabo abwire Serezi gumi wabo Kadezi bayireke kandi igihe nikigera Kadezi izashira imaze gushira da ubibona sige yaraje Dururi ya mwana nene aramuhamagaye ngo azagende abwire Kanyamarara
ufite itorero ryitwa korali Kadezi bayikureho amuhe raporo aze afungura ikanisa uyu w'igikondo uramuzi ni umushoro bamwita rushoro yumva ko none namubwiye ko jewe ni mu gushaka ngo bareke imana tuyobore bakibishaka noneho rero amaze kumbwira gutyo igipapuro ndacyandika ndagihisha maze kugihisha mu gicaniro rero ubundi nahamagaye Kamburisi na Sebitereko ese barivera ko murata amatorero mukaza muze gukora iki muzaragira itorero ry'inderamo ntibaranyangama none ubuhanuzi ndabusohora ntibaranyanza ndabara ngo hano kuza abasore abarimu abafite giporomi abashaka kwiga amashuri ariko barivera bagume mu matorero yabo none ndagusha ngo bushere miya ngo iyo wabusoma amagara nkuru nziza w'umupateri ni umunyabyinshi babukubise amaso bati buganza ndi wabuhisha ese n'ubuhisha ibi bikaba urosoro uvuge ko wari warabibonye aba bantu bagiye gushira ndabasohora ati ndetse uhaguruke ubabwire bange ati ndimo zatera ndi babakubitaga none uratinya ndabutangaje nubwo mpagurutse nza kubwira Mishaki Gikondo nza kubwira uriya mwana wapfuye wasebagana nje wari waramubyazaga kiza igihe twaramanutse mu Karongi mu Ndogo uzobaze umugore ndabo muhara busoma hanya murenge bagira gasuzuguro da ngo amare kubusoma ngurare yarahagariye umushinga ari Gikondo aturare nijoro tuze kuganira yewe wa mwana ntunze ati tini nkotanyi nageze ku kibuye kuhava umuntu tinageze niri ya hose ariko sine z'ijoro bakanshitse kucyane tahonza ndarahano mu Rwanda Imana ntiyabyemera none ngwino guzaze urabusomye mureke kiriya giterane uzaze gusobanurire twicaye mu gicane n'umugore yarahari mucaho ndazamuka kuri bunyenyeri biciye nsanga Mishaka ari kumwe n'abandi bagabo babi ndabo muhara busoma Mishaki ngo abusoma ati ubuhanuzi bwawe tugize iminsi tububona ati iyo wabwanditse ukabuha inomero kandi ukabusinya ati ntaho njyewe nzagenda siyo wamaze za fanta zikiriya agenda yimwira Mishaka kubera kumva urundi Manyonga ararubona ndetse bitereka barapfuye Manyonga niwe wari umuhaye yarari hano wabega baturiye mu nzu iyo yanditse ku mugaragara akanya barahino rubanda uri nawe yarapfuye baragiye hano kuri kave hano bageze kuri riti niho bakoreye inama yo kurangira barabimbwira nandika urwandiko rwo kongera guha Gatako nawe Gatako namutumiye amafundisha aranga bareka muzehe ngo yarashaje ngo kera twarapanze ngo none yaravuze ngo tuzogenda ku giterane ndarwandika barisomeye ahantu barisomye Gatako ngo ari umuhararusuniko ngo arusunike rubanda ngo urizo muba w'abahinda ararusomye ngo arusome rubanda urwandiko rwanyine ngoma nirwo muhaye musunika murarwanza ati jewe rubanda yambwiye ndi mu Kagogo ndi umunyeshuri muri konteri atavuye kuvuga ubutumwa mu rubuga no mu Gatanga ati yageze yinzira abarimu bose bagasohoka tuwe ngo nitwicara asengera abana bishura atarasenga umukoruruka arahanura aravuga ngo wowe mwige rubanda konteri giporomi muzayifata ya 6 hejuru ariko umunsi uzoyifata ndozicara ahantu uzaba warageze Kigali mu Rwanda ati yarabihanura ati none muranze bari sinzi imirimo bari bamusizemo ikomite ava mu yansanga turacyarya kabiri gende uwo atitorero ku Kicukiro rubanda nguri aragenda harangaga bamaze kugenda ndari muzi mu muri muramudage yapfuye aramubona yamusanze ko kimisaga ngo amubwire ngo twebwe tuzagenda umusibo nejo none nyine ngoma yanze ati ndamusozugoye ndeke mafundisha aho batakuri ko kwiza toya ndacyamenyesha ubutegetsi bw'u Rwanda kugira ndege zizomaraba majoro naramuhamagaza no ku kabindi araza
kwamare gushika hano ashitse hano hariya bari muhaye papuro rasaba none muhagarike ziriya ndege z'abasiraheli n'izindi zizava irikisasa muhagarike kiriya gikutana imana yanse abantu bagiye gushika mwumva uko bambwiye ngo se nzigatako nanga kwemera ko batuze ibigaraba ari we ntazi niwe yaravuye mwo yamuzi ibigaraba simuzi n'ubu ninanzize nyamubona bati nibo bahaye ngo bagende baje gushima none wowe imana yanze kandi abantu bagiye gupfa yanze ngo bakire se barashima intambara ya Kongo yari yaba yaracari ku mugoroba muvuko bashubiye bati wowe ukuvuze iyo ziriya ndege ziza kugwana i Kanombe bati wine twamenyeshaga general akazihagarika ariko bikomba kandi wowe umunyarwanda twicariye tereka gato tuzoshoshoje tumenya Imana wowe yahakanye nabo bavuze ngo nihaye ifongo bakira naho byagaruki baragenda indege zimaze guhanura baraje n'akamodoka k'ubururu hariya ku gicaniro batuze ku mubari wabimenya ati za ndege wavuze zamaze aho sinababwiye aho uradufana ni Kongo iwacu ubuhanuzi bwa minembwe uburigani Imana yamabara ngo habana nakuriya kwezi bavuze kwa cene ngo izagukinga uratumva bako birahakana ariko tuzi igihe kizagera kigashika n'amahoro n'intambara zikarangira niwo munsi mbwira inkotanyi barasoma basanga Kongo izamara imyaka 19 yarigwana nibo n'ababariraga ntabwiye ngo kabiri mu murekezi nawe azapfa yaratarafa nawe azapfa kuko muri mu kurwanya Imana muri kuyumva inkotanyi bati basohorera ubuhanuzi nasengeye hariya muri 1995 iminsi 62 tutarya namboneka n'umugabo w'icyango kwano ku kabindi inkotanyi zageze kureba mu idirisha ko duhari Imana yatoye tumicaye nijoro bayishengero Rwanda twaratsenze iyo minsi ngize kuzura ubuhanuzi nasohoye buba mu isanduka ry'icyuma ariko ndakubwira ibyo nasohoye barabubonye Imana irambarira ati nije bakubwiye ngo tabarira u Rwanda none ko senze kurwabaye imfubyi zigacira abantu bagacira rukaba amatongo bayisenga ngo nikingura amahanga barubone batanga ifashanyo u Rwanda rwubake badufashe imfubyi zibeho dufungure ubutumwa Imana yaremye ngo yemere ikimenyetso yampaye ati ndumvise kuko ayo mahombe ngiye kuzohereza perezida wa Amerika Dasoni ati nubona kandagiye hano mu Rwanda ati kandazaza nasubira y'amahanga azakingura atanga ifashanyo ngo buhanuzi narabusobe ngo mbuwe babusoni n'ababirigani bati perezida Amerika aje muri Rwanda rwacu rusaruka perezida Amerika ntazaza ntibari banzi musoni ati jewe nabonye ubuhanuzi yandikiye abarundi yandikiye perezida Buyoyo ati muceceke hasize ukwezi yatangiye gutelefona gutangaza ko azaza yaraje bazanye imodoka hano bati ngwino wa muperezida bavuze yaje ngwino tugende nawe uze kumureba so wamuhanuye njyewe ati ngomba z'Imana turuwisi nagutorarije mu bisi bagenda isi yabo wowe uri umukozi yicarira baragiye barakumutega bambwira uko baganiriye no gutaha bamuhaye karani inoro bakwitepa kabizi bararimuhaye tuge bwarabaye aho ndahanura bamumbwirire babwire Amerika bagiye kuzaba amatora ntibagakureho Dasoni yamuhaye inkoni y'amahoro niba mutsimbuzo wundi intambara igiye gutangira muri Amerika izaba mu 2001 mu kwezi kw'icyenda kimba mureke ngo kandi ntiyabyaye ngo ariko abana yamuhaye ni Amerika narabihanuye baranubise baragenda bakaba mukora bashiraho bose Amerika ntiyashize abatrikane bashyize muri Iraq abantu ntabwo bazamufirima ntabwo bayumva
akandi kandi twavuze ikindi twavuze naco intambara y'abatwa nayo yari komeye nayo nayibabarira abantu rero abatwa bagumye kuba icyamamare muri biriya bihugu bya ruguru twebwe abanyamurenge bari kiri mu bihugu byo hasi za Kirambo, za Karongi, za Rugarama, za Gataka, za Munanira niho batangiriye. None abatwa bakabaga ruguru, bukeye inka zimaze kororoka zimaze kuba ruguru, abatwara ibyamamare bagiraga abakuru babo bayoboye abatwi babo. Umutwe akazagendana n'abatwa biwe 20-30 za wumva bamingaringari none turi ubwoko bukomeye baseruka mu kiraro bakinjira bakanywa amata abana bahari bakanywa bakagenda bagasanga bayanyoye bahasanga umugabo umwe ndaruhavuga bakayanywa bakagenda bukeye baratsohuye iriya inka zimaze guhuruka iriya za Minembwe mu mashyamba baseruka basanga inka yapfuye y'abagorora icogega babitaga abanyamushaka n'abagorora Butsiriko se wabo uriya bacungute uriya cungute utwara ise yari Butsiriko yari intwari ndawuzo w'intwari adafite havo ubona uriya muhungu mwumva uriya umuzira guteba ise ni Rutubuka Rutubuka yari habona uwo mutema ntiyota uriya wumva ninde uri kumwe na Bisoko makanika kandi simuzi nyina umusepe ukahana karabanaga na Rutubuka cyane yari intwari Rutubuka noneho rero tugarukaho basanga inka yabo yapfuye bamaze kwibaga igihe bamaze kwibaga abatwa baraseruka n'abandi ngo nibagititiri n'abamingaringari bati duha inyama Butsiriko akeje inyama yo mu nda y'igikungu arayimu ngo yimuhe ati natwara inyama yo mu ndoki ati ndikorera ukuguru ngo ayimuhe ati umunyamurenge ya nyama ayikubita Butsiriko mu mazi arayimutera ngo ayimutere Butsiriko ngo agire ngo aravuga ngo bafatane ngo yari intare yamamurengeza amutera hakurya ya Rwiko naho hahandi hakurya ya Rwiko yamuteye yahasize umuhoro yari gukwega imigozi asanze wa muhoro yamatema urukuguto arutema hepfo no haruguru aharura hafata gusa urukuguto ararusimba uruzi ngo ashike yama amukubita yango n'urukuguto yamwe ishumukamba yama ahinduka yamaguruka ngo aguruke yama yikubita muri Rwiko ngo yikubite muri Rwiko ati ni mubahe abatwa bahamakira barahunga bamaze guhunga inkuriragera ati Butsiriko yakubise mingaringari n'abatwa barahunze bari baje kwikorera inyama abanyamurenge gaza bumva inkuruga barakundanaga turi Abasiraheli abanyamurenge nibo Abasiraheli muze murivuga ntimukabatinya kuko Abasiraheli n'abaye igitabo cyabo barakijyanye yanditse nako bari ubu barategereje utuma nimushaka abandi baruta bazabaga banegere bandi baruta sindabaja baramukuja mu Bahinde guhindika tuzaja mu Bahinde tuvuye Isiraheli baduha indege zigenda mu Bahinde niko bipanze noneho barahunze bati ni mubahe baragenda abatwa batangira kugoyora bukeye inka z'abamushabizi zari hano inyamizungu abatwa baraza basanze Rusheba babongera n'abamushabizi hari bihara ntashike ngo binjire bati bakamabigiza hepfo ku musego ngo bitererera amata
rushe bati muzoze muze mutere amata mu ruhimbi hari inka mwaturagije mwaturagije hari inka yanyibanga undi atuvuze ngo ati dusohoke barasohotse ariko rushe bakagira ubwoba kandi nawe ngo yari umugabo we washika bamutwa ati ngaho nko kurya kw'abana ati ngaho gabanza nkubite rushe baratinya ati komba utanga ukomba ati ngaho niba uri umugabo ngaho komba ati ukombe mushabize yari umugabo w'umutima ariko rushe bakamurusha ingufu ati yewe rushe ati utiye umutwa ati mukombe ngo mukubita afite ubwoba ngo yaramukubise inkoni umukamba wamucika umutwe yamatega amaboko yikubita hasi abandi batwatsi ntibaciye mu irembo baca mu mugeni barasohoka mu intambara yatangiriye kera bati noneho mwese muze muhagarara batwa makubita nawe barabakubita bakaza babinjiza baravuga bati ubwoko burakomeye iyo ntambara barayinesha hasigaraga y'intare Karojo yishe intare niyo wishe intare mbere Karojo yari umwami yari irundu igakenge intare ikicaga inka kuko bari intwari n'amacumu bagatabara bakayirukana ikagenda ariko bagasanga inka yapfuye bararuha sinze abanyamurenge bajega bavuye hano za Gishema mbati noneho ga basigaye amawaya yaraje muze muzitega bigaga gutega iyo ngiyo Karojo bari bayiteze irafatwa ariko ngo ifatwe ntakoba ntiyapfa Karojo niwe wayiteye mbere abandi bose batinya intare baraje intambara y'intare baraje ariko intambara yanezeri yatumye abazungu batinya abanyamurenge niyo ngiye kubabwira nanje nari impara narabonaga uriya muhanda wa Mikenge uturuka kwa Murembe abazungu bawuza twari abana mu kiraro n'abariya basema jambo na bagapangu turi mu Rwisango kumurabona mu Rwisango umuhanda barawuza nabogejeje harya ntiye bagapangu bagiye gusoma nje simba narize gapangu yari mu nka za Mweza na sema jambo batashimuhira bashike kibubo targa kwa kibuta mu miteko ari amashuri yafungu minembwe bamaze kuyigeramo abantu igihugu ni cyabo kabisa bayubahe bavuga bazareke tuvuga ibyo njewe nubonza butariye mu bavira no babarira ndi bosubira twosenga Imana ikabahana gusa nitwe benye igihugu da noneho ngo bagerega baba kibayega bashumba b'inka za Mweza bagiye mu mashuri bari bagapanga n'abasema jana Shegana ari mu nka zacu ngoma gaho ntugiye abiwacu baje tuza ku Gatongo noneho rero imihanda irakorwa ni umuhanda wageze ugenda uraseruka mu Rwisango kuri guseretse mu Mikenge nibwo winjiye za Gipopo nibwo bwiyimwenga n'abazungu bawuzanye tubona duhari twari bakuru noneho rero inka zivuye no ku Ndondo hano za Bijombo zisuhura mu mibunda niho habaga ubwatsi ababembe batinga abanyamurenge ziba dukunduriye umuhanda bati tuzobakubita ntibari babazi nyabuhungu zabumva pasiteri niwe bari baragize wo kuja imbere y'inka nyabuhungu zabumva wapfuye ku Kirumba yaratarakizwa ngo bagere harya mu Mikenge bagakaza nijoro bakaho zitambuka barasanga zagenza igihe cyo gusuhuruka bagaruka bakaza gucikona zo kuza cyo gihe bageze baririmba abasore b'Imurenge muri Ntamakema ngo musuhure musigisogo
ngo dukubita ababembe basinziriye iyo ntambara barayirwanya abaze kwikiza n'abazungu noneho baraza basuhuruka bageze hano kwa Semaraba mu Rugabano bagahagarara bose inka zikarindana ziturutse za Rukombe ziturutse urumva ururenge rwari runini zigahagarara zose zikarindana amashyo katanu barazaga bati ninde uje imbere ka aje kubarabara aze kureba ko abembe yaje bagatora Nyabuhuga yari Nyabuhuga wabaki wabega ise buriya Teresanda uri ku Murambi yari umwega so representa uzo mumva Nyabuhuga uri Karisanga yo ku Kirumba kuri Kirumba umuntu yari intwari niko uzi intambara yo kuri Kirumba araho uyiziho urayizi intambara yo kuri Kirumba nayo ndayizi nayo narayirwanye n'abazira guteba twari ibigori n'abahangara abantu mu mirembe ngo bange nabyo ndabikubarira jewe narahageze niwo munsi abazirikare bavuze ngo uyu kundi umuhano ndibari bazi none ndakubwirira Nyabuhuga araje ngo agere batatize imbere waje kugera harya mu Mikenge aturutse mu Duhoko bwo mu Rugabano ababembe bati noneho muhamagarane hamaza ababembe 30 bati duhagarare ku muhanda wacu tujya dukora umuhanda nitumara inka zabo zize zimukandagira ababembe ubwo buhanuzi mu bukomeze buri mu ijambo muraryumva baraza Nyabuhuga batizaga imbere ni wowe ati ni wowe wari giharagaje yari intwari aje imbere iziwe nkazira mukurikira ishike zirahagarara harya kugakomera baratambuka bari gushika abona barishiye ku mihanda ngo seruke bati Abanyamurenge baje Umunyamurenge yaje bati mu bakubite ngara afite inko yari yamyaza n'inkoni n'icumu n'umuhoro ngo ashike nabo bakagira amacumu umwembe yamamukubita icumu yakubitaga ikibatiri ngo ari kubitara riteme ubundi ngo yongera kubita inda arariteme ubundi ngo asubire irindi arariteme aca amacumu 6 mu kimba kimwe ngo bone ko yateme amaze acamura inkoni icyo gihe abandi baraje abasore inkaga bazisize batiri urugamba rwakome ngo akubita umubembe inkoni umuvurira w'igicu ukubita uwundi baba batega amaboko bati twawa ati nimubakubite barakubita ababembe bama bagira batya umuntu waciye amacumu 6 sari Nyabuhuga ababembe baraje bati inka ziraje bati noneho muzirindanye zize dusige tuwukundura inka ziraza ngo zimare kugera ku muhanda bazimbiriye bahamagara bari inyuma bati mukubita umwite w'inyana zapfuye inyuma y'inka kugira ngo zisige ziwukundura bamaze bakubita umwite inka zirikanga zamaze zisiga igitaka zose zazishingira nane mu gakomero ko mu Mikenge igitaka barage abo biyo ni intambara yari ya mu Mikenge naho y'abahinda bageze barwanira aha muri Ruhemba ava mu gipupu binjiraga mu mibunda iyo nayo ndayibabwira iyo twese twarageze ko noneho abahinda ababembe barahamagara Abanyamurenge naho kwa Imana ko babatsinda intambara irangiye umuzungu yaraje yarayirimo umuzungu bamutera umutima yarahinda bamukubita umutima mu gutwi arongo bamutera ibonda umuzungu yikubita hasi batiri mu bafate barabirukana ngo bagere kare ababwira umuzungu batigaruka uje mu imodoka yawe ariya n'ubwo rugamba abahinda n'abantu bakomeye cyane barwana urugamba rw'umutima umuzungu garagenda aza kurega Fizi Abanyarwanda ababembe baramutuma batabayirwa n'abamukuru ashitse Fizi n'ababembe bahamagara Ntayobera niyo wari umutware na Rugabanya hari niyo bagiye n'Akarojo baragenda bashitse barabura iyo abazungu batiye
muri mukwimira inka ko zica mu muhanda zisuhura bati aho iriya mihanda sizi inka zawuhinze dore ikigega cyawe izi nka ziza zisora zigahemba abapolisi n'abasirikare mugira ikamyo abahembewe bati umuntu uzasubira gukora ku nka akayimira turabahangura bazabica baratsindwa abahembe bati mugira inka urugamba iyo ni intambara zitwaneshe none intambara yo kuri Kirumba intambara yo kuri Kirumba uburyo abantu bashize igihe bapfuye muri njyewe nari kuri muri ndagenda ngera mu Gahwera iyo nababwiye ko nahanuye kera nsanga ko bari rupembwa karuba ku musinga bari kanisa gakibona ngo nari impara ndahanura nababarira ngo intambara iraje ya Murere kandi umunyamurenge uzapfa mbere azagwira urenge nibwo bishe Karani wabeka niwe watangiriye Karani irurenge kurya nahanuye tinaho kanisa muri Saka nabonye umuyaga uzurarihuha rizagenda rizosura kubaka hashize imyaka 5 twarahunze nibwo babaje baratera Karani amaze gupfa baratera harya mu rubanda bica Karamudoga yari mwiza wabatwarida yagiraga amasangana n'abika yari yarentwa aramwica aho icyo gihe intambara ije ku Gatongo yica itorero rya Byondo muri nibwo abazamutse ntibuvire ariko barabimenya tubiza babwira ni muri amunza ku gicaniro ntibagira Nyamuhuga arabimenya ahamagara itorero rye ati nimuze dusenge iyo ntambara yo kuri Kirumba yasengesheje abantu by'umweru mu mahoro mu kanisa ubinjiye agafatwa zibasohoye Imana iramubwira ati mwitegure mugiye gutaha yavugaga ati tugiye kuzataha tugiye kuzimuka tuje mu kindi gihugu abagore bakagenda bo ku Kirumba babasaba bagakamura amavuta bagasheburira ifu bakashyira mu nkanga ngo bazajaga kwandarebe mukamombo urayumva ariko we yarabizi barinjira uwinjiye wese agafatwa ihuduma y'amazi y'ibyumweru 2 ngire kwinjira mu cyumweru wa 3 bazamuka Igaginga bariseruka bajya kuri Muraha urumva mu gihanga baranaga kuri Muraha azareba Kirumba baraza bahaserutse mu gitondo ariko wabizi barasenze baritunganya ngo asohoke yari intwarida umujenesi abaro angwa mureba ati pasiteri ati ndiwe ati ndakurasa undi ati baravuze ngo Bibiliya iravuga ngo wicishije inkota n'abatishije yamurasa ngo amurase ijwi rigatangira atega amaboko aragenda ngo agende hasohoka mugoroba yari umunyembaraga n'ubundi mugabo babona ko bati babanze barabahambira abandi bose barabatema bwa bundi bagumye gutema abandi aricuma yinjira mu gashigo aboshye mugoroba amanuka agere mu ngo ziracika mubo mubonye mugoroba babita nari naramubonye yishwe n'urupfu kandi yari umunyamaboko abandi barabatema ngo barangire abakomanda babo baraza babamurera bashika basanga ngo bashike wa wundi warashe Nyabuhuga ahagaze atetse uko wahagaza mutabaga intama ngo ukomeze umuriro mwotsa inyama sinzi ko yivovose ngo yivovote baramurasa yagiye gusambana pasiteri uko bamwe bamurasana ubwo aragenda barahura ubwo bamwishe yivovo atababo bazize iki ngo yivovote nabo baramurasa yaragiye none ngo barange ya mitumba iguma Imana yohereza umukororombyi uva mu ijuru wa mugotaza wamaze iminsi 6 barahunga bagenda umukororombyi utukura n'undi wera urabako ibyo byarabaye kuriko bafuye none icyo dushaka icyo gihe rero maze kugera mu minengo abantu rero bahora babesha nje mbangubarira barasenga ngo baze bisubire ngo basubiye ku matorero yako Kirumba ndi mu minengo
mpaye mpamagara ngo abantu bose bazi barahaba bukeye muhindanya zamutse ikagenda n'abasirikare bagenda batubwiye ngo nta bantu babi n'ababaje gukora barabafata barababohora baramanuka abandi barabarasa urumva niko muhindanya agiye uzi icyo dushaka kumenya ese aho abanyamurenge bahereye bapfa ese ikimana babwira kuri ibyo byo gupfa kw'abanyamurenge ubutitsa kuva icyo gihe kuri murere kugeza ubu ngubu bazareka gupfa ryari ubuga ubu sinabuvuga kugira ngo uzabuzane tubuvuge uzogenda uzanira abatwara nutazana abatwara uzazane pasiteri abapasiteri nibamara gushika jewe nzabihanisha ababanje bikubite hasi bagiye kure n'Imana yacu kwa kunina kubari nibarangiza tuzaganira nzababwira ariko nta kindi navuga ubu ngubu wowe barakurusha ubwoko wowe kuzuza none tubaza bataye umurongo none wagumye utubwira intambara zagiye watubwiye intambara zabaye uburyo bagiye bazinesha uburyo cyagiye bigenda no kugeza n'ubu intambara iri muri Kongo none izo ntambara zizamarwa n'iki ndorega nawe reka kubwire gatoya igituma utovuma kubaza insinzi jewe bya papuro wabisoma wabyumvise jewe narahamagaye abadugu n'abari abantu ayobereka ngo baze hano tubonane bara nabarira ngo maze kwandika biriya abantu tuwabusomye nibaze bafungure konti kandi barakwifungura bahumure Kagame nze twaravuganye igihe nari kwa Nkundi Masisaranze bavuge ngo ikonti bayinitire ko ari yaje bayishaka gusohoka ku bwoto ntibanze noneho iyo baza kwemera barazaga bakayifungura nanze aba nubwo ndi umukene gashyiramo cyanze gihumbi buri muntu wese ufite ishyaka umunyamurenge akazashyiramo amafaranga udafata igihugu mudafite yumva ko abanyamatete imodoka yankwa ikambera imasisi nageze iwabo babigamba yewe narahage so kubera imodoka z'amafaranga mwarwana mudafite ikigega da munsubire noneho rero ndabahamagara nibazi nibemere ndabagira inama bayifungure ko nibamara bazana imodoka njyewe njabukengeri bukafu uriya mwana amasunzu simuzi niba ari inzobe niba yiraba sindamubona ndashika mpamagare makanika mpamagare bisoko tuganire nibamara nandi ku rwandiko basabire masunzu gende tubona ijambo mfite nzarivuga ibanyore aho bamaze kwana Imana atandikaga ibyo biriya nandikisha ubone ko nandikisha imashini Imana irambarira tugende niba bemeye uzashikubwire masunzu yewe masunzu urudupetani rwise ni gute warwanya intambara bamara kuyinesha na hano aho guhagarara mu ngabo ukava mu ngabo ukaza ikinsasa kwa kabiri Imana yantuye tuzabukire hano Nyangezi Zena bazira guteba bose abatatanye bagaru bajabuke bagije kugasha ndashinga bariyeri bashinga yindi kugataka batambuke bajani bariyeri imurerwa ngombe iyindi bariyeri bayishangishe muhinde muri Nyarugombe ko mu Mibumba iyindi bariyeri bayizana hano kuri Gafi yo kuri biriya soko nyinshi kijye kugifata isaha ziraze kino umara mbone kumuzana indege muyishire muje mu minembwe kibuke sanga basevi bahamagara pateri mitereka yasika tugira igiterane dusenge tigekirageze tamaze rero intambara igiye gutangira hari wowe ntiyagira umuzagutera ujayisha muze kurasa abantu bagira bene ese uzaza kurasa ngora abanyazi bene wanyu kandi arabanyu kandi icyo baziza kabira aricyo bapfuye n'abazira guteba urumva data wo hari uvukono undi mureke kujya mu mbaza ugendo baza ndimo babona Imana yarambwiye ngo abasiraheli bagendaga iminsi ibiri ngo bagiye iminsi 100 nabo niko mumeze ngo subize wandike niko bibere tamaze gari n'amara tuzagira igitera ibyo byose ndabi
ariko bagumye muri Kivu yacu bakareka hari ubuhanuzi mfite niba uzabwira Karojo azongera mpamagara Karojo yarampamagara hari ampamagaye avuye ikinzira ese wari gukora iki nakubwiye ati nagezeyo banze kunsinyira ngo fungure imihanda ese Rwema bagusinyiraga imihanda bataraguhaye irejo y'igihugu yamaseka ati muzehe ati mbabarira no guhera none turihanye taho ni wowe tugira ni uzu tubwira taho ariko se wafunguraga imihanda ufite bagutera inkunga tenari nababonye n'igipapuro bari gusaba kabira gusati namanturika mu gicani tegera nkubarira ati ugende uzashaka umunsi tuzahurira yewe niba mubizi ko ndi umukozi wa kiriya gihugu nzanyoborwa n'Imana ati kandi ndizarwanisha amasasu urabizi ati ndabizi ngewe uzohurira uzaze duhure dukora inama nzaguhamagarira abatwara umutware nzahamagara mbere ni Muhire umutware wa kabiri ni Ntayoberwa umutware wa gatatu ni Mitabo umutware wa kane ni Budabu umutware wa gatanu ni Kibinda umutware wa gatandatu ni Ntayoberwa umutware wa karindwi ni Kabaru urumva neza kuko namubari na Kaguru moya niba hari umwana wiwe bazamunda simuzi ntawe mfite abo nande nitumara guhura ni wowe mukuru kuko ari wowe watangize n'urugamba ariko nzabakuzanira mukora inama ariko sinabimubwiye nabipanze ntarampamagara nibamara tuzakora inama abatware bamaze gushika nzafata umukarani muhe Muhire fata umukarani muhe Budamu fata umukarani muhe Kibinda fata umukarani muhe Mitabo fata umukarani muhe Ntayoberwa fata umukarani muhe Kabaru mugende mwandike umubare w'inka mufite urumva ko Imana yabwiye bandika umubare w'inka iriya ngo hari inka ziteye ubwoba n'ibihumbi nibo bananiwe gufata igihugu n'abandi ngo bataragaruka muri iki gicaniro baragoba iki gicaniro tuzonagiraga koronunda ko bakaroje bandayoga bageze baza bo bakaza irambara bamaze kubaha abakarani Muhire abarura inkazi afite mu gihugu Mitabo harura inkazi afite mu gihugu Ntayoga harura inka afite mu gihugu Budama barura inka na Kibinda bafite mu gihugu cyabo nibamara inama ya kabiri bazana umubare w'inka nizimara gushika ho bavuge ngo bafite inka miliyoni cyangwa magana ibihumbi aho inama ya kabiri dukora inama ni muciri inka amafaranga isoro urumva abantu banari gufata ndi mukurira yewe inka niba bayishyiriye 200 ni menshi we ni make inkigurwa ibihumbi 200 aho ufite inka nyinshi azatanga amafaranga menshi ufite inkicuma azatanga amafaranga y'inka ntibiza birengana ufite inka 200 nawe wamwaka nyinshi ufite inka 100 barambwiye ngo hari umuyabyinshi ufite inka 500 yarahari aho tikaze so amafaranga yazo namara kuboneka uhamagare Muhire atore umuntu wifura ariko na Karojo ngafite hafi 300 Karojo aho rero ngafite hafi 300 nawe ndabiziga nawe gabayashize uwiwega nakuganira ibintu nanditse ndabifite hano wowe haruza kumbaza kantu gatoya ndabifite Karojo nawe yashize uwiwe mu gihugu nawe bazabarurize nawe arimo kandi niwe wabipanze noneho gaya amafaranga amaze kuboneka Muhire ashimige afungura ibiro by'umuntu watowe n'abantu w'imfura amushiriwe ubundi ni kwa kundi aho Karojo bamuha umuntu bazaba baratowe nabo bashefu ibira bifungure hari buvira urumva neza abifungure buvira namara wo gufata ya mafa utiba abantu ubwo azaba bamutoye ari pateri azabo niba azaba bamutora ari kawo umwana w'ishuri azaba afite ishaka ry'igihugu cyabo afungure namara cyane raporo yiheba abandi batera kuko tutora amafaranga dufite cyo dusabira ngo duhe imihanda inka zonyine zizafungura aho rero
umuhanda rero wa mbere azatangira wa Minembwe no gucana kwanurura hasi nagera mu rusenge ahashira bazira gutema habe bariyeri bazira gutema n'umva ko ndabana nabwiye wa muhungu yanumviye yabagaruye mu kibazo yari ahamagara bazira gutema 30 ari bazaza bahagarara aho umuhanda utangirira niyo ibyo ndabifite nabuze umuntu bika ariko Karoza yari yaramubwiye ndamutegereye ngo azashaka aho duhurira namara ngo azashaka indege ajyane mu Minembwe nibyo ntazakora none aba ba hano ngo tibazadufasha aba ba hano ntibazadufasha ba hano simbashaka kuko babasuzuguye baza kudufasha nyuma kera bamaze kubona nibyo kabisa nimwona babari kubera kuko badusuzuguye twazababwira nyuma abazira guteba bari hariya umuhanda wa Minembwe ni hano mu Rusenge no kwa Gafarashi no muri Kabengura n'Ikirumba ukaja buka Inyagihe kwamazamuka seruka Imutunda no mu Bidengo ugahagarara aho uw'igihugu cyose ni hano kuri Gatobwe niko nanditse hitwa igihande Gatobwe izina mukarikuraho ukagenda no mu Marungu wagera mu Manuru ukarekura umutwe ukazigitembe mu basevili no mu Bibanda ukagaruka ugasubira mu Marungu ugaseruka mu Gitogo ukajabuka mu Kigarama no muri Kiguru ugaseruka mu Masango no ku Muheta no ku Giti mu Bijombo agatarikira ukajabuka ku Kabara wagera ku Kabara ukajabuka ku mazu yaza wumva n'umuzungu uzumumva umuzungu niyo barugabire baba mu kigazura ugaseruka mu Mikenke ugahura n'uvuye mu Gifu ukinjira hano mu Dogo ugaseruka kwa Semara no kwitorero rya Kamusotsi mu Rugabano ukajabuka ugaseruka mu Bikuba kwitorero rya mbere w'abanyabyinshi ugaseruka mu Kidatsi kwa Gacabo ugaseruka imbere y'inzu ya Karembe ugaseruka Irebera wagera mu Gisanga kwa Nondo ababembe bagatabara kamubembe wosubira kubarwanya twakoze gutyo n'aba barimo kwikorera akarema isoko kuri wewe ku mutwe akarema isoko mu Bijombo bose urakavuga so kubahamagara ngo nimuze mukora imihanda kandi muhaye n'amafaranga so kuvuga ngo bene nibo bene si ninde wosura kunyaga ahore bana ni bagubade bana ni ibyo tubitangije nukuza tukahamagara abanyamurenge bari hano mu bari wa twamara tukagenda Kagama aza nubaha nubarako tukini mufase mudutera inkunga bafungura yakwanga kandi abana ari wawe bakorera abantu ahore uriya n'ubafasha babonye ko muri ubu ibyo narabipanze n'Imana yabembishuri ibyo mbaye shaka uzomumpamagarire kumumbarira twese wavuze ndabona nawe okay tanza boshira kuba murezi ejo mundi banyaze inka z'abasama basanga barakoze imishikirano none se abasita kibagiye kuzigara babonyine ababembe bagiye kuzigara z'abasama kwiru barasonye amasezerano ngo nuzotira kunyaje tuzatwica umuntu ufite iyo twitwara bagiye bakazigara sinkatwa no mwabakoreye umuhanda abantu baza barema ku mutwe bavira bakarema kuri wewe bakarema mu Bijombo ku mutwe basura bakavuga babonye muratanga nuko bavuga bati ngaba batware icyo ni gushakira Karoza kandi umunsi nzambara jewe no kubisengera kabisa kabira uri Kinsasa ezo kubona yakoze iki yakoze nta mihanda yaduhaye ariko icyonzo Kongo bagiga bakazaza kuyigarura bakasanga muri mwebene cyararangiye uko nuko none ngo bapfa so bukeka bari mukubisha none se reka dusubire wenda inyuma tuvuge uko abantu bavukana abasita amazu y'abasita nangahe abasita muvukana gute oya yebireka ibyo kera narabiragize ibyo ahubwo ni wowe nabazaga abanyabyinshi ibyo nabifumbuye abanyabyinshi mufite igitabo cyane mukinzanire turagifite
muzakiza reka mbikubwire kubugu nabitangije ntagererwa hari njyewe mu nama ntageze hamagara basita bose bamaze gushika ndababara ndetse ko mwe muhamiriza ati ngaho ufite giporome ati none iso yaguhaye gutwara ati none ko muri mukubaza ngo basita tuvuga nimugende Imana yambwiye ngo uhera none mwandike igitabo cy'ubwoko umuntu wari umaze kubitangiza yarapfuye nirokenurwa kera kabisa kandi yari umugabo ari imfura yari intwari kabisa noneho ejo bundi bambwiye ngo nigano byateye kera barakizanye hano barakinira noneho bavuze ngo Ruberwa yipojeje uriya mwana w'abagwera ndaseka Ruberwa ntaranaga sinamuzi